Mahoro amahoro ubwoko bw'Imana ndabasuhuje abari mu gihugu cy'u Rwanda, ubwoko bw'Imana muri mu ntara y'Amajyepfo, Amajyaruguru, Iburasirazuba n'Iburengerazuba ndetse no mu mujyi wa Kigali. Ndabasuhuje amahoro y'Imana nagumye abane namwe. Ubwoko bw'Imana bagenzi bacu bari ku mugabane wa Amerika, Aziya, Europe, Australia n'impande bari mu bikorwa bigiye bitandukanye, abakomeye n'aboroheje, abato n'abakuru, ndabasuhuje amahoro y'Imana nagumye abane namwe. N'ubundi turi mu mwanya w'ikiganiro tumenye amateka mu iyobokamana, kandi muri kumwe na mugenzi wanyu ubwoko bw'Imana Sibomana Anastase. Yego, ariko tutaratangira nyirizina nagira ngo nongere ngusabe ufate ikaramu yawe n'ubundi dutangire twandike iby'ingenzi, cyangwa nawe aho ubona wandika iby'agaciro, cyangwa n'umuntu ufata mu mutwe nawe yitegure, tutangiye n'ubundi twiga nyirizina. Ufashe ikaramu ukandika, cyangwa imashine yawe desktop cyangwa laptop, cyangwa ufite telefone yawe handi wandika iby'ingenzi, cyangwa ugakoresha application yitwa Notepad, cyangwa ukandika muri message ukiyoherereza kuri nimero yawe yindi, cyangwa kuyoherereza undi muntu mwabyumvikanyeho. Ndabashimiye cyane rero bwoko bw'Imana muri uyu mwanya turi kumwe mu kiganiro tumenye amateka mu iyobokamana. N'ubundi nyirizina ku bigendanye no kwandika no gufata iby'ingenzi ukabishyira ahakwiriye, hari icyo Bibiliya bivugaho, kuko urasanga nyirizina bikwiriye ko kubera ko n'ubundi ibyo tuba twiga byose ari byo by'ingenzi kuri twe ndetse na bagenzi bacu ndetse n'abazadukomokaho. Kwandika ni ngombwa kubera ko nawe ugomba kuba ubifite byose, kugira ngo nawe bikorohere kubisobanukirwa vuba mu gihe gitoya, ndetse binakorohere kuba wabona uburyo ubyigisha abandi, nk'uko Bibiliya bivugaho mu rwandiko Pawulo yandikiye Abakorino ibice 5 ku murongo wa 18 kugera ku 21 haravuga hati: ariko ibyo byose bituruka ku Mana yiyunze natwe ku bwa Kristo, ikaduha umurimo wo kuyunga n'abandi. Kuko muri Kristo arimo Imana yiyungiye n'abari mu isi, ntiyaba ikibabaraho ibicumuro byabo, kandi noneho yatubikije ijambo ry'umwuzuro. Nicyo gituma tuba intumwa mu cyimbo cya Kristo, ndetse bisa naho Imana ibingingira muri twe. Nuko rero turabahendahenda mu cyimbo cya Kristo kugira ngo mwiyunge n'Imana, kuko utigeze kumenya icyaha Imana yamuhinduye kuba icyaha ku bwacu, kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana. Nyirizina tugiye kurebera hamwe incamake y'amateka yaranze iyi tariki ya 7 z'ukwezi kwa 12. Turarebera hamwe icyatumye Cyril wo muri Alexandria yamagana Antiochene Nestorius. Nanone kandi turarebera hamwe nimba Yesu Kristo yari umuntu, cyangwa nimba Yesu Kristo yari Imana. Yego, nyine twongeye kwibukiranya nk'ubwoko bw'Imana tuboneka hirya no hino ku isi kubw'ubuntu bw'Imana muri Kristo Yesu, kuko Yesu Kristo ataraza ubwoko bw'Imana bagenzi bacu babonekaga mu gihugu cya Isiraheli gusa. Kandi ubwoko bw'Imana duterwa ishyaka no kwiga ijambo ry'Imana, ndetse no gusobanukirwa icyo Imana Data wa twese ishaka, kugira ngo tubone uko dukora igikwiriye nk'abazagororerwa ingororano nk'abana b'Imana mu bwami bw'Imana. Ubwoko bw'Imana intego yacu ni ukumenyekanisha ukuri kw'ijambo ry'Imana, ndetse no kumenyekanisha by'umwihariko inzira y'ukuri ijya mu bwami bw'Imana. Yego, ubwoko bw'Imana buri gihe buri hantu kuri buri gikorwa doza umutima ku by'iwacu mu ijuru. Niho Bibiliya n'ubundi bishimangiraho, tubibona mu rwandiko Pawulo yandikiye Abakolosayi ibice 3 kuva ku murongo wa 1 kugera ku wa 2, arababwira ati: nuko rero niba mwarazuranywe na Kristo, mujye mushaka ibiri hejuru aho Kristo ari, yicaye iburyo bw'Imana. Mujye muhoza umutima ku biri hejuru, atari ku biri mu isi. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice 6 umurongo wa 19 kugera ku murongo wa 21, naho harabihamya hati: nimukibikire ubutunzi mu isi, aho inyenzi n'ingese ziburya kandi abajura bacukura bakabwiba, ahubwo mwibikire ubutunzi mu ijuru, aho inyenzi n'ingese zitaburya n'abajura ntibacukure ngo babwibe. Kuko aho ubutunzi bwawe buri ariho n'umutima wawe uzaba. Ariko uraza usange n'ubundi hari abibeshya bakanatubeshya ko ari ubwoko bw'Imana, ariko aho bahoza imitima yabo n'ubundi harabatamaza. Niho n'ubundi Bibiliya bishimangira mu rwandiko Pawulo yandikiye Tito igice cya 1 umurongo wa 16, aramubwira ati: bavuga yuko bazi Imana, ariko bayihakanisha ibyo bakora.
bene abo nabo kwanga urunuka n'abatumvira Imana no ku mirimo myiza yose ntacyo bamaze. Ndetse n'ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice 7 umurongo wa 16 kugera ku murongo wa 17 hari abivuga hati muzabamenyera ku mbuto zabo. Mbese hari abasoroma imbuto hari abasoroma imizabibu ku mpungenge cyangwa imbuto z'umutini ku gitovu. Nuko igiti cyiza cyose cyera imbuto nziza, ariko igiti kibi cyera imbuto mbi. Ndetse Pawulo yandikiye urwandiko rwa 2 Timoteyo ibice 3 umurongo wa 5 aramubwira ati hariho benshi bagenda ukundi, abo nababwiye kenshi, nanone ndababwira ndira yuko ari abanzi b'umusaraba wa Kristo. Amaherezo yabo ni ukurimbuka, Imana yabo ninda, biratana ibiteye isoni byabo, bahoza umutima ku by'isi. Rero turebye ku cyo tuvuze haruguru n'icyo Bibiliya tubonye ibishimangiraho, urasanga ikintu utangaho igihe kirekire cyangwa utakazaho igihe kirekire mu buzima bwawe, ugatanga imbaraga n'ubutunzi ku bw'intego y'icyo kintu. Icyo kintu niyo Mana yawe. N'ubundi tugiye kurebera hamwe muri kino kiganiro tumenye amateka mwiyobokamana, ikiganiro kinyura kuri Rera TV1 buri munsi. Muri iki kiganiro n'ubundi turaza turebe se abantu babayeho mu gihe cy'amateka bakoraga iby'Imana ishaka. Rero mureke twumve aya mateka kugira ngo tubigireho cyangwa tuve mu kinyoma cyabo mu gihe twumvisha icyo Bibiliya ibishimangiraho. Dore ko muri iki kiganiro tumenye amateka mwiyobokamana twifashisha igitabo cya Bibiliya kugira ngo tumenye iby'Imana ishaka, kugira ngo abe ari byo dukora nk'ubwoko bw'Imana buzagororerwa mu bwami bw'Imana. Tugiye kurebera hamwe n'ubundi amateka ku buryo burambuye yaranze iyi tariki ya 7 z'ukwezi kwa 12. Yego, kuri iyi tariki n'ubundi ya 7 z'ukwezi kwa 12 mu mwaka wa 430, Sirili wo muri Alexandria yamaganye umumonaki Antiochene Nestorius amuziza kuvuga ko Kristo Yesu yari abantu babiri, Imana ndetse n'umuntu, aho kuba umuntu umwe ufite kamere ebyiri cyangwa imimerere ibiri. Ndajya mbabwire ko aya makuru n'ubundi cyangwa aya mateka twayatangarijwe n'urubuga rwitwa christianitytoday.com. Nyirizina nk'uko twifashisha igitabo cya Bibiliya kugira ngo tumenye ukuri kw'aya mateka, kugira ngo tumenye ibyo dukurikiza n'ibyo tureka, tugiye gusoma turebe icyo Bibiliya ibivugaho, nk'uko n'ubundi tugiye kurebera hamwe nanone kandi turebera hamwe nimba Yesu Kristo yari umuntu cyangwa nimba yari Imana. Yego, icya mbere tugiye kureba ukuri kwa Bibiliya icyo kubivugaho, aho turasanga n'ubundi Bibiliya nk'uko ibyerekana, nk'uko natwe tubihamya nk'ubwoko bw'Imana. Yesu Kristo ntabwo bari abantu babiri, ahubwo Yesu Kristo yari Imana 100% ndetse ari n'umuntu 100%. Yari afite imimerere y'abantu 100% ndetse n'Imana, kandi akaba ari n'Imana 100%. Tugiye kureba aho bituruka n'aho bikomoka. Ibyo ngibi duhamije cyangwa ibi ngibi mvuze, tugiye kureba ikibihamya, kuko Yesu Kristo ku ruhande rw'umuntu yari 100% yujuje ubumuntu, ndetse ari n'Imana yujuje ubumana 100%. Ese byagenze gute? Ikibihamya ni ikihe? Tugiye kureba ukuri kwa Bibiliya icyo kubivugaho. Icya mbere tugiye kureba aha niho hagaragaza ko Yesu Kristo yari afite imimerere cyangwa imiterere y'umuntu 100%. Urasoma mu rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Timoteyo ibice 2 umurongo wa 5 harabihamya hati kuko hariho Imana imwe kandi hariho umuhuza umwe w'Imana n'abantu, nawe ni umuntu, niwe Yesu Kristo. Aho harimo kubyerekana. Tugiye kureba ku cya kabiri n'ubundi aho turasanga Yesu Kristo yari afite imiterere y'Imana 100%. N'ubundi nabyo iri jambo ribishimangira ukuri kwa Bibiliya kubyerekana turasanga mu Bakolosayi igice cya mbere umurongo wa 17 kugera ku wa 19 harabihamya hati yabanjirije byose kandi byose bibeshwaho nawe, niwe mutwe w'umubiri, niwe torero kandi niwe tangiriro, niwe mfura yo kuzuka mu bapfuye, kugira ngo abe uwa mbere uhebuje byose, kuko Imana yashimye ko kuzura kwayo kose kuba muri we. Yego, ahangaha iyo mpamvu uraza gusanga Yesu Kristo ndetse yari n'Imana 100%. Nuko urasanga
Imana yarashimye ko kuzura kwayo kuba muri Yesu Kristo, kandi atari we Mana nyirizina, ahubwo ubwo bumana yari afite bwari ubuhanano, yego, kuko Imana yashimye ko kuzura kwayo kuza kukuzura muri Yesu Kristo. Ndabashimiye cyane ubwoko bw'Imana, mbashimiye ko mubana natwe muri bino biganiro, kandi mbashimira yuko mutabyihererana, ahubwo ibyiza mwamenye mubisangiza abandi, nk'uko n'ubundi tubyiga, kandi n'uwabizirikanye akabifata mu mutwe akabisobanukirwa, abimenyesha bagenzi be bari kumwe, abo batari kumwe akabiboherereza mu magurupe atandukanye, cyangwa umuntu umwe kuri umwe, cyangwa agashyira kuri stati kugira ngo bibonwe n'abantu benshi kandi ubutumwa bwihute mu gihe gitoya. Kandi n'ubundi uraza gusanga kubwo kugira ngo habe kumenyekanisha ubutumwa bwiza, hari n'ufata logo y'iyicano akayishyira kuri profile ye, kugira ngo nyirizina ubonye iyo profile ajye kureba ikiri kuri iyo cano nyirizina. Yego, ndabashimiye cyane bwoko bw'Imana. Wowe utarakora subscribe wayikora kugira ngo habeho gufashanya mu ivugabutumwa, kandi ukore like kubwo gukunda ibiganiro dushyiraho, kandi ndongera mbashimira cyane yuko mwabanye nanjye muri kino kiganiro. Ndabashimiye cyane, tuzasubira n'ubundi nahejo. Niyo mpamvu ubwoko bw'Imana buri gihe buri hantu kuri buri gikorwa duhoza umutima ku by'iwacu mu ijuru. Rero amahoro y'Imana n'ubuntu bw'Imana bigwire muri mwe, mubiheshejwe no kumenya Imana na Yesu Kristo umucunguzi wacu. Murakoze cyane.